ndashaka umukobwa muremure w'inzobe mwiza ufite inyinya ufite ishinya y'umukara ufite inzara ngufi ufite ibyo ngibyo bikamera nkaho uri gushaka komande y'umuntu udahari ahangaha kuri iyi si ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد تجدوش من الله سبحانه وتعالى أما هرن من شبيوزي بساكاركم هم محمد صلى الله عليه وسلم ونبي ونبسانجين دوبي نبا مكوريشي نبزا مكوريشي رمونزيري يكوري كوزاجزا كموسي مروكا دسبا الله يوكو يادوها كوزابا مرابونغابو اللهم آمين. Bavandimwe Islam, ubushize twatangiranye isomo rirebana na zimwe mu mpamvu zibuza urubyiruko kurongora cyangwa se zibakerereza kurongora. Impamvu ya mbere twarebeye hamwe yari impamvu irebana no guhenda kw'inkwano. Impamvu ya kabiri turebera hamwe ibirebana n'ababyeyi kwanga ko abana babo bashyingirwa kubw'impamvu zidafite aho zihuriye na gahunda y'Ubuislamu. Uyu munsi ndagira ngo turebere hamwe izindi mpamvu nibura nk'ebyiri mu buryo bwihuse tutariye umwanya. Impamvu ya mbere tugiye guheraho kuri uyu munsi wa none, ubwo ni impamvu ya gatatu, duhereye kuzo twigiye hamwe ubushize, ubwo uyu munsi ni ya gatatu ni ya kane. Duhereye rero ku ya gatatu cyangwa se tuyiti ya mbere y'uyu munsi wacu wa none, ni umukobwa iwabo w'umukobwa gutinza ko umukobwa wabo yarongorwa. Ntago babyanze, nta nubwo barabishyigikiye, ariko barabitindije kubw'impamvu zirimo ngo umukobwa wacu arakiga, umukobwa wacu aracyari mu ishuri, nimutegereze azarangize kwiga. Iyo rero ntabwo ari impamvu ikomeye cyane cyangwa se ntabwo ari impamvu ishamaje mu Buislamu ku buryo yatuma umwana w'umukobwa atarongorwa. Nabiga muri segonderi bararongorwa igihe cyabo iyo cyageze, ndetse wumva ko babishimye kandi ubona ko ntacyo bitwaye. Nabiga muri universite bararongorwa, ndetse n'abisumbuyeho aho ngaho nabo bashobora kuba barongorwa. Nicyo kimwe wenda no ku muhungu ushobora kuba nawe yatinza kurongora kubera impamvu z'amashuri afwan. Bityo rero no mu mpamvu rero zitindije urubyiruko, haba ari uruhande rw'abahungu haba ari uruhande rw'abakobwa, ni wabo w'umukobwa khasatan gutinza ko umukobwa wabo yarongorwa, kubyemera yani gutinda kubyemera. Ntago babyanze, barabishyigikiye, kandi wenda n'umukobwa wabo izo nama zo kuzarongorwa barazimugira, ariko hariho gahunda yo kubitinza. Tegereza urangize kwiga, cyangwa se tegereza uzabona akazi, cyangwa se tegereza. Bakambye ati nta kibazo uzagenda ariko tegereza. Iyo rero ntabwo ari impamvu yatuma umwana w'umukobwa atinda kurongorwa, kubera yuko gutinza ko kurongorwa niko kubangutsa ubwangizi. Gutinza ko kurongorwa kandi abikeneye kandi anabishaka, abona ko n'igihe cyageze, mwebwe mugakomeza kumukumira ngo nategereza abanze yige, nimutegereze abanze abona akazi. Ibyo rero kubitinza Ubuislamu ntabwo bwigeze bubigira nk'impamvu iyo ari yo yose muri izo mpamvu zatuma umwana w'umukobwa atinda kurongorwa. Impamvu ya kane kuri uyu munsi wa none, ubwo ngubwo ni ya kabiri ku uyu munsi, ariko ikaba ari iya kane dushingiye ku rutonde rwa za mpamvu zose. Iyi ngiyi nayo irasa nk'iy'uyu nguyu umwana w'umukobwa iwabo batinza ko yarongorwa. Harakurikiraho impamvu noneho y'umuhungu ku giti cye kwitinza nta mpamvu. Kwitinza nta mpamvu. Yego bamwe muri bo baracyashakisha ubushobozi, yego bamwe muri bo baracyagerageza kwisuganya kugira ngo babone ko babona ubwo bushobozi, nk'uko byashimangiwe n'intumwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam muri hadith atubwira ati ya ma'ashara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj. Ar-rasul muri hadith ati yemwe rubyiruko man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj, uzaba afite ubushobozi muri mwebwe azarongore. Iyi ni hadith igaragaza yuko kurongora bikenera ubushobozi. Yego umuhungu aracyashakisha ubwo bushobozi, ariko ubushobozi buvugwa ahangaha ni ukuba wenda arimo arashakisha ako kazi kamuhesha ubwo bushobozi. Kuko ahangaha ndagira ngo dukuremo abamaze kubona ubwo bushobozi, bamaze kubona akazi, bamaze kubona ahabinjiriza amafaranga, ariko baracyitinza. Bamwe muri bo baracyaryohewe no kuguma kwijandika mu maasi, baracyaryohewe no kuguma kwijandika mu busambanyi, baracyaryohewe no kuguma kwijandika mu birakaza Allah subhanahu wa ta'ala. Kandi bafite ubushobozi, ari ubwo butunzi barabufite, ari ayo mafaranga barayafite, ari nako kazi baragafite, ari n'ibikenewe hafi ya byose barabifite,
ariko baracyaryohewe no gukomeza kwitinza mu maasi. Ahangaha rero uwo turimo turavuga ni wa wundi nibura ugitekereza ku gushakisha akazi kamuhesha ubwo bushobozi, nk'uko akeneye ubwo bushobozi kuzambika umugore we, akeneye kuzamutuza, akeneye no kuzamugaburira. Ibyo byose rero birakenera amafaranga. Hari ukiri kwishakisha ubwo bushobozi, uwo nguwo niwe turimo turavuga tuti naho azabubonera biiznillah azabangutse. Hanyuma turi kuvuga kano kanya ni wa wundi ubushobozi arabufite, ako kazi aragafite kamwinjiriza, yewe ushobora no gusanga n'ibikenerwa mu nzu byose arabifite, ahubwo yaryohewe no gukomeza kuguma muri ariya maasi. Hari n'abandi noneho bakomeza kwitinza ku zindi mpamvu zirimo kuvuga ngo ndacyashakisha ndacyashakisha uwambera umugeni. Ubisilamu bwarakorohereje bukurangira uwakubera umugeni yuko wamushakira ku bintu bigera muri 4. Wamurebera mu muryango mwiza akomokamo, wamurebera ku bwiza bwe, wamurebera ku butunzi afite, wamurebera ku dini ye. Rasul arakubye atari kuzibande ku dini, uzibande ku dini mukuri uzaba utomboye. Uw'idini ushobora kuba waramubonye, barahari benshi cyane bahagaze ku myemerere yabo kandi bahagaze ku myemerere myiza itunganye, barahari benshi cyane, ariko ngo uracyategereje wa wundi niyo tumwumvishe mu matwi yacu tuba tumva umeze nkaho ukeneye komande y'umuntu udahari ahangaha kuri iyi si. Ndashaka umukobwa muremure w'inzobe mwiza, ufite inyinya, ufite ishinya y'umukara, ufite inzara ngufi, ufite ibyo ngibyo bikamera nkaho uri gushaka komande y'umuntu udahari ahangaha kuri iyi si ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abantu twuzuranye intenge nyinshi cyane ku mubiri wacu, abantu twuzuranye intenge nyinshi zigiye zitandukanye, ariko Rasul arakubwira ati ikidafite intenge ni idini, abariho uzareba. Ikidafite intenge ni idini, abariho uzareba. Rero ntuzatinze kurongora ngo urimo urashakisha umukobwa ukumva nkaho ari komande uri gushakisha ahangaha kuri iyi si nkaho adahari. Bakobwa nk'abo ngabo bari mu ijuru, abo ngabo ubwenge bwawe burimo buratekereza. Aha kuri iyi si gerageza ugabanye kuri izo kondisiyo, ushyire mu kayunguruzo, uyungurure, urebe izo ukeneye n'izo ubona yuko atari ngombwa ushyire ku ruhande, izo ukeneye uzigumane, uziteho. Rero rubyiruko ndabagira inama, ufite ubushobozi narongore, ndetse n'uwo mubona yuko igihe cye cyageze cyo kuba yarongorwa, muramenye ntimuzajye gukomeza kumutinza ngo mukeneye yuko agomba kubanza kuzarangiza amashuri, cyangwa se ngo mukeneye yuko agomba kuzagera kuri byinshi namwe mutanafite. Turasozereza ahangaha dusaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko yaduha gushikama ku dini ye nziza itunganye. Dusaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko yakomeza kuduha ubumenyi bwiza bw'ingirakamaro, ndetse tunamusaba yuko yatwegereza ibyiza aho biri, byaba biri kure abitwegereze, byaba biri na bugufi yacu. Turamusaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko yadushyiramo imigisha. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.